umuntu wese uzi ko yaripostinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na Yago, amafoto y'urukozasoni, ndabasaba ko mubisiba. Ibihe byiza abakunzi ba Kora TV Show, nizere ko mu mizi nizere nk'ibisanzwe murasozwa na Krista, wa Mungu bakunda muri benshi wari wifuriza imigisha nyagasani. Mwifurije igitondo cy'umugisha, Imana ikomeze kukundindira aho kunda kutwumvira iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru, umujyi wa Kigali n'abantu bakunda kudukurikirana bari i Burundi. Ndabasuhuje cyane gatanu kuri gatanu. Rero Libra irihanangiriza buri muntu wakoze ikiganiro cy'ikwirakwiza video ya Jihad. Ni amafuti yashyizwe hanze na Yago kuko nitwabimushimira cyane ko nari bavuze ko ari amafuti yashyizwe hanze na Yago, bagomba gushaka ukuntu basiba ibyo biganiro. Nyamara aho Ribu yinjire muri iki kirego, urabona ko ari ibintu byinshi uri kugenda bihinduka. Urabona ko abantu benshi batangiye gusabana imbabazi. Reka duhere nko ku mubyinnyi nagukoreye amakosa kuba ntaraguye ikiganiro gisohoka, umbabaye pe, tubanze turebe byinshi. Ndagusaba imbabazi ibi bintu. Reka mbanze mwisabire ni mutera kuri subscribe kuri Kora TV Show. Iki nicyo giye kugira ngo ujye urushaho kunamo kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Uyu Jihad rero yakomeje agira ati, Yago yavuze ko ndi mu gatsiko k'abantu bashatse kumwica, nitandukanyije nibi yavuze kuko ari ibihuha, ni agatsiko k'abicanyi mbarizwamo, dore ko nta na rimwe ndahamwa n'iki cyaha cyangwa ngo nyikurikiranweho mu nzego zibishinzwe. Yago yanyise umutinganyi inshuro nyinshi, kugeza n'uyu munsi sindasobanukirwa impamvu abinyita. Gusa icyo nzi ni uko buri muntu afite uburenganzira bwo gukoresha umubiri we, kandi kuri iyo ngingo mbifata nk'ibanga ry'umuntu, kandi na ukwiriye kubizira cyangwa na ukwiriye kubimbaza abaza nkira ngo kumbuga nkoranyambaga ngo ndi umutinganyi. Murumva ko ari ibintu byinshi uyu munyamakuru Jihad yagiye ashyira hanze agenda avuga kuri uyu munyamakuru Yago. Uyu rero Jihad yakomeje avuga ati, ikitonderwa none ahantu yaje gushyira ikintu akavuga ati ngo ni ikitonderwa. Uyu munyamakuru rero yaravuze ati, nta kiganiro nkora ngamije guharabika cyangwa kwangisha umuntu abandi. Ibiganiro byose nkora mbikora ngamije kurwanya abahohoterwa, abandi bitwaje amazina be bafite, nta na rimwe tuzigera duhagarara cyangwa ngo twirengagiza ihohoterwa aba uhohotera cyangwa uhohotera abandi yitwaje izina afite cyangwa izina yubatse. Ni byinshi rero uyu munyamakuru Jihad yagiye atangaza. Ndatekereza ko kuri IG namwe mukoresha Instagram mwageraho mukayagiranda mukirebera byinshi yagiye avuga kuri uyu munyamakuru Yago. Ibyo ni bimwe mu bintu rero byari kuye muri ibaruwa ifungu yagiyandikira abakunzi be. Niba ukunda Jihad nawe nugende udateye comment kabisa gatanu kuri gatanu. Nabatindiye rero reka dukomeze tureba na bamwe mu bandi bantu bagenda bavuga kuri Yago. Aho abantu benshi bagiye bavuga ati, noneho yagupondo ati ibi ni ibiki noneho ibintu byo gunga igihugu. Reka dukomeze turebe byinshi rero bagiye bamuvugaho asigaye dukomeze. Ibyago byo bikomeje kuba ingorane, abantu benshi bakomeje bavuga ati big energy, tukagira ngo agiye gukora indi content cyangwa kunga abantu. None abantu benshi bari kuvuga ati ibintu byose yarabidobigeje ahubwo yabisubije ahabisi cyangwa ibintu byose yabishyize ahabisi. Iyo ushaka kwiyunga n'abantu ntabwo bashyira hanze, ntabwo ugenda ufata ibintu byabo by'amavideo y'amabanga. Urumva ko ari igikorwa tutamushimira nubwo tumufana. Nanjye ndi umunyamakuru mugenzi we umukunda kandi kumukurikirana ibintu yakora umunsi ku munsi, gusa nawe niwamurenganya wasanga baba bamurengereye. Kandi murabizi ikintu cya mbere gituma ufata umwanzuro uhubutse, murabizi ko ari umujinya, ibintu by'ubwoba, mana bituma ufata umwanzuro uhubutse. Reka twikomereze rero tugenda tureba n'abandi bantu bagiye bavuga kuri Yago. Murabona ko n'umubyeyi yaje avuga kuri Yago, agenda avuga ati, ese Yago ko twakoranye ikiganiro abadiaspora nk'abisabira inkunga, ayo mafaranga bamwereje yashyize, wasanga ari n'abanyamakuru bagenzi be bamwoheje. Uyu nguyu we ntabwo twirirwa tubitenda, abanyamakuru murabizi bagira agateguro, wasanga baramwicaje hari bakavuga ati wowe uvuga ibi bintu ugasanga baramwishyuye. Ibyo ntabwo twakirirwa tubitendaho rwose murabizi, kuko kata nyinshi zigenda zibera muri entertainment twese tuba tuzizi. Ntabwo twakirirwa tubitendaho cyangwa ngo duhamye Yago ngo ni umutekamutwe, wenda ngo yariye aya mafaranga y'uyu mumere, cyane ko atigeze azana ikimenyetso kibyerekana ko ari umuntu yari yasabye amafaranga akaba yarayamwoherereje. Reka twikomereze rero tugenda tureba byinshi bagiye bavuga kuri uyu munyamakuru Yago, asigaye tugaruke mu kanya. Nungwe n'ukuntu umuntu njyewe yitwa Jihad nkasanga adasiramuye ijisho narimunyujijemo. Yego. Buriya nakajyana tubeshe ba n'inguru barayirya. Ehe. Kiri kintu cya ntungwe.
ibintu byateje imagarara ku munyamakuru Jihadi, ku munyamakuru Yago. Twibaza ati aba bantu none baramutse bahuye se Yago nagaruka mu gihugu none bizagenda gute? Tujye tugenda tuganira tuvuga ati umuntu yagushyira hanze wambaye ubusa ubwo agarutse none mu gihugu byagenda gute? Tujye tugenda tuganira tuvuga ati ibi bintu noneho ese ko abantu benshi bari gusaba ko Yago yagaruka mu gihugu cye n'abantu yashyize hanze n'ibiganiro yagiye bakora murumva mwebwe bizagenda gute? Icyakora u Rwanda nuko ari umutekano, icyakora u Rwanda nuko yasesuye kabisa. Tutabara gushimira inzego zigenda zikurikirana ikintu ku kindi cyangwa buri kantu ku kandi kugira ngo ibintu birusheho guca mu mucyo. Niyo mpamvu twakisabira Yagoti niyo nawe yakoze amakosa cyane ko na Libya yagiye bivuga ko Yago impamvu yahunze igihugu ari amakosa menshi yari kugenda akurikiranwa muri Libu. Rero reka tubitega amaso tuvuga ati ese umunyamakuru wacu Yago azagaruka, cyane ko ari umunyamakuru wari ufite uruhare runini mu kuzamura tara nyinshi z'Abanyarwanda. Nubwo badashima ntitwabura kubigarukaho ibyo bintu kuko Yago ni byinshi yagiye akorera abantu, ni byinshi yagiye afasha abana bari kuzamuka, akabaha ibiganiro. Hari abahanzi benshi nagiye imenya kubera Yago, ariko bose bagiye bamutera ibitugu nk'uko yagiye agaruka mu biganiro. Niyo mpamvu rero mukwiye kwicara mwese mugasabana imbabazi, kuko gusabana imbabazi cyangwa gusaba imbabazi nicyo gikorwa cy'ubutwari. Kandi niba utiga gusaba imbabazi guca bugufi, ukumva ko gusaba imbabazi ari ibintu bya big deal byagukwiye kuguteranya n'umuntu, ujya wiga guca bugufi kuko ibyo nicyo gikorwa cya mbere cy'ubutwari ubukozi. Njye umvaga kuri mikoro n'umungwanyu Krista, byinshi turagenda tumenya, turaza tubibaganaho kuri Kura TV Show. Niba warakoze subscribe kuri Kura TV Show, iki nicyo giye kujya ngo ujye ubashe kudukurikirana gatanu kuri gatanu, ujye umenya amakuru menshi ari kugenda avugwa hirya no hino, amavideo baba bataberetse n'andi wasanga atari kuri Kura TV Show. Ciao ciao, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukomeze gukurikiza ibyo Libya iri kubasaba, ibyo Leta iri gusaba kabisa, mwere gukomeza gushwanira mu bintu by'amabwa. Ciao ciao, mugire ibihe byiza.